Well, ikaza kuri igihe.com, ikaza ku mbuga nkoranyambaga zose dukoresha, ariko nanone ikaza mu kiganiro Culture Talk, ni ikiganiro kigaruka ku myidagaduro muri rusange. Uyu munsi nifuje gutumira abanyamakuru kazi bagezweho muri iyi minsi. Mpereye buryo bwanjye ni Tesi, muramumenyereye ku Isango Star ya TV ndetse na radio. Tesi, karibu muri igihe. Urakoze cyane. Umeze neza? Umeze neza cyane. Urasa neza, by the way. Thank you. Okay. Ibumoso ni Brandy Star. Na kasta ntakongeye ngo ntago byabaho. Abantu barakumenyereye kuri TV 10 na Radio 10, ubwo biragendana. Iyo udakoraho yihangana ubwo uzayijya. Umuntu disandat. Ya. Okay, iyo ni ndaferi twari buvugeho. Okay, disandat. Mese Tesi ko ntawe yimuvuze. Abantu bamenyereye we. Okay. Isko yabaye trend. We ntago ura trending. Njye ntago biraza. None se urabihakana? Turi set. Ni muri set? Turi umwe. We ni wayine wo kaba set. Bo barakumenyereye kuri TV 10 ndetse n'ikiganiro cyanyu gitambuka kuri YouTube, by the way, na Tesa arimo, kitwa This and That. Akana kariya. Kano na kariya. Ibi na biri. Oya, ni nakana kariya. Nakana kariya ni. Agari ibi na biri ya wowe. Iki cyongereza nagari? Cyonzi cyugiye kuduhindurira pro. So agatanga umeze neza nawe? Umeze cyane mi. Ake murasa neza mwese, nkuko nayo mbibwiye na Tesa, umfite impungenge z'ahantu ndi burebe. Ariko ndaje imyidagaduro mu Rwanda iha amahirwe umwana w'umukobwa. Iremuha cyane nkanje. Raporo ya musaza we riko. Kuko iha bose. Bose irebaha, ariko ku mukobwa abizi dufite ubuyobozi bwiza bwatumye. Twitinyuka. Kera byari bigoranye. Okay. So iremuhereza nkanje nkuri itangaza makuru nkane musinga. Ibintu bibiri byose nkora, kandi ibyo byose nabigezeho kubera iyo opportunity cyangwa se ibyo byiza biri mu myidagaduro. Njyewe natangiye nemusinga, urabizi ko ari we muntu nkuri akaboko kwa kujyanisha. Yes, ntangira nemusinga bwa mbere, ntabwo nakuye amafaranga menshi. Nza kugira opportunity yo gukorana n'ibigo bya leta TVET schools, tujya mu ntara kuya musinga yayo, bampa amafaranga menshi cyane. Hanyuma nza no kuba no muri bikari nakurirayo, urumva izo zose ni opportunity. So hari na award dutegura ku kazi. Okay. Ngenda mpura n'abaterankunga bagiye batandukanye. So rero nimba uhuye n'umuterankunga akakanya ukamwapproaching, akaba yaguhereza iryo soko ryo kuba yaza akinjira muri uwo mushinga wanyu cyangwa n'ibyo bitekerezo byanyu akabisupportinga, ni inzira nziza yuko nanjye Tesi nimba wenda icyo gikorwa kivuyeho nkagenda nkaapproaching umuntu maze kwamamariza abantu benshi. Hari ikinyobwa namamarije, hari ubu ngubu ntago nakivuga byarangiye, ubu hari aparitema ndimo kwamamariza, ahubwo abadesipara rwose muze kunyandikira inbox. Uratangiye urumva kanyuzemo ndakomeza no kabareza Kigali Bliss Apartments. So urumva abo bose nabampereza amafaranga mu byukuri, kandi byose mbikesha kuba naraje mu myidagaduro. So rero ni ibintu navuga yuko mu myidagaduro opportunity nyinshi cyane zigiye zitandukanye, wenda na blandaraza kutubwira ahubwo uzitwayemo ute nk'umwana w'umukobwa. Uzitwayemo ute nk'umwana w'umukobwa, Brandy? Wenda wowe kwa musinga sinzi niba arabikoze. None natangira biri mu nzozi ubu, kandi biri muri disandat. Wenda ataza kuza kuvuga. Turaza kubivuga, hari n'ibindi byinshi turibuze kuvugaho. Amahirwe ubona ku mwana w'umukobwa muri paraporo ya basaza be n'ubundi, ni iki cyatuma umwana w'umukobwa avuga ati hano ninjemo ndahangana na basaza banjye? Harimo amahirwe menshi kubera ko harimo bakeya. Okay. Icyo kintu cya mbere. Okay. Muri creative industry yo mu Rwanda harimo bakeya kubera imbogamizi nyinshi zibamo. Okay.
nimvuga imbogamizi nyinshi ubwo hari izo ndaje tuzije ese muri creative industry afite amahirwe menshi kuberako ari bakeya bafite opportunity nko kujya muri media kuba umuhanzi abahanzi b'abakobwa ni bakeya consistent nyine bari nyeya so iyo umwana w'umukobwa reje mu myindagaduro mu Rwanda afite consistent afite amahirwe menshi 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 cyane kugira ku nzozi ziwe nkuko natwe ubu ngubu turi kubijyamo neza. Tese warukomoje uti ahubwo abyitwara mate umukobwa umwana w'umukobwa uje mu myidagaduro ari mushya yaba umuhanzi yaba umunyamakuru yaba ukina filime yaba ukora komedi yaba mu myidagaduro akisanga mu myidagaduro akwiye kubyitwara mate. Hari ibintu bibiri wenda mbere ko mvuga kuri icyo kintu abantu bagomba kumenya hari kuza muri iyi myidagaduro ufite iyo mpano hari no kuza muri iyo myidagaduro ukeneye FM abantu babiri baratandukanye kuza ufite impano no kuza ushaka kumenyekana yego abo bantu babiri batandukanye so urumva umuntu uri muri ufite iyo mpano azahasoringa nkuko Blandi yarabivuze azahasoringa ku buryo kabisa wenda Blandi turaza kuza kubivugaho twe twakoreye ibuntu aha hose bimwe mu bitangaza bakuru twagiye ducaho ma YouTube izo za Sana Radio wenda nawe araza kukubwira si ibyo ubu ngubu tumeze ndaje tuhanyure ibyo rugendo turabigaruka we umuntu atandukanye na wa wundi uzaza ukeneye FM uburyo naza guhura na Emma avuga eh minda muzi kugihe ni umustar arandika reka nansa biki ngiki kwe kisa ko kabizo nakamuha akanyandikaho urabyuma ahereye ku kabizo garasoreza kohereye ku kabizo urasoreza akora igishoboka cyose kugira ngo iyo nyine iyo ntego ye ayigere yo kwamamara of course icyo cyose kizasabwa azakigeraho yego so rero nyine bivuze yuko uwo nguwo we ufite guhasoringa azahora n'imbogamizi nyinshi cyane zigiye zitandukanye of course mwitangazamo kuri utarikunda nawe wenda urimazemo igihe uraza kutubwira utarikunda mu by'ukuri tubaye honest ntago waba ukiririmo nta amafaranga menshi arimo ariko uko ugenda ukora ugenda uyabona izo zazindi zose twagiye tubona kwamamaza gukora iki byose so rero ubaye utarikunda nyine ukeneye FM uca mu nzira zoroshye haso irimo kandi neza ko n'ahantu hose no mu tuzi twose tujye dutandukanye haso zirimo imbogamizi nyinshi ziba zirimo zigiye zitandukanye ariko by'umwihariko ku mukobwa byo biba bigoye nagwa nk'urugero nagwa nk'urugero hari nk'igihe n'urugero ushobora kujya kwa approaching umuntu ukeneye nko kumwamamariza akaba kwifuza akavuga Brandi kunasa amubona di kandi Brandi akeneye kwamamaza muri disandati yego ati rero urabanza uze tuganire kuri hoteli runaka tunoze umushinga tubiganireho nyuma yo kunoza umushinga hari aho unozwa akazana undi mushinga akazana undi mushinga mbere yuko ubwoza n'umushinga oya uretse ubihuje ute abanza kunoza umushinga mbere yuko uzana umushinga exactly wabanza kunoza umushinga mbere yuko uzana uwawe oya ravuga uzanye umushinga uramwapproachinze uramubwira ati hi I have this project cyako tuganiraho aravuga ati okay uzaze tunoze uwo mushinga rero yego uzaze tunoze hehe I know ufite ngo nguyino ngomba kukazi ndushye ngo songo mfite ngari ko ngo apartment ngo mfite mo office wazo tukavugana cyangwa mfite office kandi mfite nuza mfite place muri hotel runaka uzaze tubivuge ukagenda nyine utane uzo umushinga nago ubukinogejwe nawo eh hari ubu ugomba kunoza kugira ngo wabunoze sana ubyumva ye ni wari umwana uvuze ko ari urugero urwo ni urugero hano nkunda gukoresha ingero zifatika wagiye uhagararira ibikorwa bitandukanye yari ikiganiro kuri television na radio award gushaka aba sponsor impamvu nkubajije iki ngiki personal nuko nzi ko nka award zo hari naho wagiye ukomanga ntibikunde nyuma y'amarido bikanangwaho ko iyo challenge wahuye nayo tese byigeze bikubaho hari umuntu wakubusabye kunoza umushinga ntumuvuge wenda ntawe fukozi ntago namuvuga ariko njyewe amahirwe ngira simbizi nimba ari impano wenda imana nyihereye ntago birambaho mu by'ukuri ahubwo bishobora kuza nyuma y'akazi reka nkubwire impamvu njyewe rero buriya utangiye kujya mu mujyo niba bizi nanjye koza Brandi niba atatubeshye reka nkubwire impamvu njyewe banze ngira n'impano y'uburyo bwo kuba nakora marketing nyine njye numva ko irimo hari uburyo nyine ugenda nk'abakire akenshi buriya
hari brandi byumbira ngo burangabaga ntago bakunda abagore bazi ubwenge cyane. Oya. Ndo kubeshya. Aye twaza kwimubaza. So ikintu nkubwira nuko ngo iyo ugiye guhura n'umukire. Ukagenda uzi ikintu cyakujyanye. Atavuga ngo nguri mwiza nko kongete singo ndi mwiza ngo mba kugenda ngo nambaye gutya ngo ninicara gutya ngo biraza koro. Nta mu mutwe. Icyo gihe of course biroroshye yuko areba ibindi. So iyo ugiye nyine nawe ufite confidence zawe ibintu umubwira kabisa birimo uburyo uramubwira uti award iteye gutya na gutya na gutya. Kwe tuzaguheza ibi nibi nibi. Nimba award tumaze kwitegura inshuro irenze nye urumva bafitemo ubumenyi bugiye butandukanye. So urumva icyo gihe ugashaka kubizanamo wenda nka nyuma. Hari uwigeze kubizanamo inyuma. Ariko agende kuri bya bindi bya biganiro mwajyanye by'umushinga. Wenda nyine akavuga uti okay wenda uyu muntu ibitekerezo ariko nabizana imbere ariko nyuma of course nyuma abari amahitamo yawe abari amahitamo yawe ukavuga uti okay saha ndajyayo wa cyansingeyo biterwa n'amahitamo y'umuntu nge nago njanjaginga amahitamo y'umuntu kase ya ariko noneho muri rusange biranashoboka ko umuntu ushobora kumwaproachinga n'ubundi hahandi hagati cyane birashoboka cyane brandi umwana w'umukobwa byitwaramo gutahuye ni yahuye donc nta nubwo tujya muri marketing gusa ubwo turavuga n'umuntu umuhanzi ashobora gusohora indirimbo ashaka sponsor gukora video cyasa ashaka guhaye n'abanyamakuru babagabo ngo abana bakobwa mu cyane kubera ko njye magarari yabagabo hano ariko abanzu kuvuga ibya iyo umwana w'umukobwa wa approaching umuntu akeneye ubufasha by'umwari kumwe ibintu by'imyidagaduro ubona bere ko ubona yabyitwaramo ubona uyu munsi babyitwaramo gute so rero koko butumwa ngo muhana buhamye yego biragoye cyane kubera ko nagari muri creative industry gusa ni nahantu hose umwana arangiza ishuri akajya kwa approaching asaba akazi akumva ko n'abatafite akazi cyangwa natabona icyo kintu ari shame cyangwa ari ikibazo gikomeye so hari abakuri ko byagenda kose kugira ngo icyo kintu bakibone ariko hari umukobwa uva wiyemeza akavuga ati ngiye icyo binsaba cyose kugira ngo ikintu kintu nyibone ndagikora as first hari n'uvuga ngo afite amahame yanjye mfite za kirazira ngendera mfite umuco wanjye mfite uko narezwe akavuga ngiye ndabizi neza ufite ubwenge ni nkomanga nani banyingurire hari abazanyingura ibyo byose kuko agiye tubinyuramo yego hari abavuga ati okay ngewe rero ndashaka kugerayo vuba reka cyamurize reka cyitira zoro hari nurindira akabanza kubaka akavuga ati ndashaka kugerayo ndabiza ariko I have this mfite amahame yanjye mfite ibyo ngenderaho mfite umutima nama wanjye umutima nama ni ikintu gikomeye mfite Fabien Rukamo cyane ara abantu bafite umutima namu bashinza nyine akavuga ati nago ibi ngibi rwose nago nasinzira bino bintu bikoze akavuga ndabizi neza ko mfite ubwenge n'ubwiza cyangwa n'iki n'ubwenge I know mfite purpose so ndategereza paka nyine igihe Imana izabihera umugisha wenda igihe naga ikintu naga ari iki ariko Imana izabiha umugisha ndategereza n'ubwo atari uko kwibasira none nakibaje na Tesi mu myaka turi buze no kugaruka ku rugendo rwa ariko mu myaka umaze mwitangazamakuru ntaho wigeze udindizwa nicyo kintu cyo nago byabura oya nago byabura kubera ko nago bya none mwitangaza nago byabura nawe ndaje ubwo ndakumvise reka mengarutse hano ndaje nago byabura kubera ko sinzi majorite y'ibintu bibaho ku isi y'umukobwa yaproachinze umu igitsina gabo mbere yuko abanza kureba ibyo ufite mu mutwe abanza kureba physical appearance wigeze kujya gusaba akazi se bigenda gutyo gute wigeze kujya ahantu gusaba nk'akazi k'ubunyamakuru ubona umuntu atangiye kukubwira umushinga mbere yo kurangiza uwabo oya actually ntagari gutyo byagiye cyangwa ni muri ma interview wese nkabanza nkavuga gusobanura ega mfite amatsiko iyo umukobwa yaproachinze mbere yuko umuntu abanza kureba ikintu afite mu mutwe abanza kureba physical appearance of course ubwo ibitekerezo biba byahindutse urabyumva umugabo ashobora no kukubwira ati yandi kubyumva proje ndi kubyumva ariko genda ndaza kuguha call yako ashobora kutabikubwira mu biro cyangwa muri kumwe agatuvuga ati ariko nabinojeje azo zari tuvugane nimba naje kureba muri ofisi tukabinoza ejo numbwira ngo nze gukora ukambwira ngo ejo nzari duhurire hariya niki kigiye kuhabera nyine mugiye kubinoza muganira ikiganiro uko uzajya ugitwara kandi babashije kubinoza muri office ahubwo nyuma yaho nase wagiyeyo byanga kunoga no sinzi ariko aho kugira ngo ubwe mu kintu wacyavoiding waririnda Regurumo kukwepa kane ni wowe nubundi. Aho yamwe mu kintu wacyavoiding. Yabibaho nyine. Bibaho. Tese waruvuze ngo cyane mwitangaza makuru bibaho mwitangaza makuru sirito abakobwa.
na ngira ngo hari nka wakomanza ubona biragoranye kandi igeze kubigarukaho naga ari mwitangaza makuru gusa wenda kuko turimo tuvuga ibintu turimo kuvuga ibintu ariko na hantu hose kame nago nta se turi babi cyane kuri ibyo bintu bitaba naga namwe bibara ba approach ya so na biterwa ese uwo muntu ko approach nze ubyitwaye muti bibaho pe emi bibaho na umva nti hazaje n'umuntu kubeshya ko waburi umuhanzi waburi umunyamakuru k'ibyo bintu bitari byakubaho ahubwo si cyo kintu nimba kibaye ukitwaye muti uwo muntu nyine ugomba kumwirinda mu gihe kereka nimba mu byukuri uri buhitemo yanzira brand yawe zavuga yoroshye ubwo ibyo bintu bibaho ubwo mukonfirimye mu kinyarwanda cyiza cyagutse mu buryo bw'amategeko mukonfirimye ko mu myidagaduro hakirangwa ruswa ishingiye ku gitsina ntago tuvugeregeza ntago ari mu myidagaduro twavuze muri rusange ntago ibyo bintu byabura ntago byabura bibamo I believe ko bimani ko na mahitamo y'umuntu justement first of all ngiye nashaka kumenya niba bihari birahari icyo nicyo twemeranyije none tujye kureba biba byagenze bitamahitamo y'umuntu none sakangubwire kankubaze sumaze igihe mu mwitangaza makuru kubera iki kandi ukinsubize neza kubera iki tufite cyazo cyo gukoresha interview abanyamakuru uramubaza kubera iki dufite igitsina gore mu muziki ari bakeya kubera iki ari bakeya utekereza ko ari iki njyewe nagiye urumva njye nemeranya namwe kubera ko ni nayo mpamvu nabahamagaye nemeranya namwe ko zimwe mu nzitizi bahura nazo nibyo birimo bamwe bagahitamo kuba bava mu ibyo bintu aho kugira ngo babigumemo still bikora ku marangamutima yabo ariko ibyo ni njye wabyibazaga nari nkeneye abandi bantu tubiganira barimo n'abashobora kuba bahura n'abahuye nabyo cyangwa se bahura nabyo niyo mpamvu nagutumiye rero ni ukuvuga nk'urugero nkanjye none se urashaka kuvuga yuko abagabo bari mu bantu bagabanya umubare w'abagore mu myidagaduro cyangwa w'abakobwa mu myidagaduro no mu myidagaduro bari mu bantu bacinege abakobwa ndetse kankuru kandi abakobwa bafite umutima woroshye pe n'ubwo nimba nkomanza hambere umugabo kaza kumbwira turabanza nsure kugira ngo bigende neza mwihangana ngo ati ndamuhakaniye ngiye ahandi ubwo kabiri ibyo byose uragenda wumve ko nta kintu ushoboye wumve ko ugomba kugira icyo utanga kugira ngo ugire icyo ubona ntabwo ari ibintu biri fair reka ikindi abantu bagomba kumenya ubwo buryo bushobora kubaho atari uko ugomba kukungura turabantu tugira you know to just feelings. Yes ibyo bintu byabaho ariko apana kuvuga ngo ngomba mbere yuko ngukorera iki bigomba kugenda gutya ibyo bintu bibaho rwose turabantu ariko se kuki utabanza ukamfasha byibuze nkabana ndahantu ha danje reka nange nazagushima oya ukuri ikintu ushaka kuvuga ni iki ngiki wazanshima aho kugira ngo uvuga ngo uyu munsi ndi umuhanzi ngenyeye management urabizi ikintu umuziki w'iki gihe uhenze wowe urashaka kubanza kumbwira uti kugira ngo nkumanaginge urabanza kunsura tubanze tugende gutya uzaneho ibintu by'ubuhehesi ako kanya banze supporting umuntu banze ko kubanza namugeza ahantu hari hari reka mushobora no kuba abagore n'abagabo Nta wamenye kubera ko bagufashe. Dufite ingero z'abo byabaye. Aha, barahari. Kubera ko bagufashe. Ushanze so umuntu ko approaching ushaka iki kintu ari afite umugore. Ndikiza. Nese abategetse kumwe. Yeah. Kereka ari umusira. Abenshi babikora. Ntabwo baba bashaka umubano urambye. Wa mugani. Ufatira nazenguruka je kuri tesi. Tesaraje amujeho brandaraje afate Alice Sandra bose baraje nyine nawe afite umugore afite urugo rw'afite ubuzima bwiwe kugira ngo ariko abonye na brand. Abonye na brand aravuga ati yo mwana swapi. Tesi yarashatse kubigira umuntu ngo bagirane umubano murimo. Nibaye bana. Gute se niba hari nyine dufite urugero. Turuhe. Aho yazira hari ni nyinshi. Tutari bugaruka ahubwo. Tesi nuko yaravuze abagaruka ko abashobora kugera ku mwana ariko amugana brand azanyemo challenge. Hari nuwo noneho nkuwo sufite umugore. Ubatse ufite umuryango. Urumva iyo ngiyo abari challenge byambogamizi twahoze tugarukaho. Urumva uwo mwana w'umukobwa nimba ari umuhanzi cyangwa se agiye kujya muri sinema runaka. Wende tuvuga ufite filime yawe ukamuzana kandi urubatse. Of course umucinege. Kereka ari wa mukobwa wahisemo. Rwanda ari kintu yavuze biterwa n'amahitamo y'umuntu akuvuze ejo muri Clapton ikibonke ahubwo se si wanya bivugiye ku Isango Star niba nibuka neza muri Sunday night yaravuze ati hari n'abakobwa bashyira imbere
ruswa ishingiye nyine byose ibyo nyine biterwa n'amahitamo ariko ukuntu abakobwa twabimenyereye hari umukobwa rwose cyo kwa approach nimba ahamagaye imyaka akamubwira ati eme mfite this project ndashaka kujya mu nyamakuru n'urugero ah ufite connection imazemo imyaka wamfasha akamubwira ati okay uzansange mu mujyi mukobwa gahita agenda akajya gushaka ikanzu ngufi akajya gufata makeup akavuga ati ubwo bimambwiye ngo nzamusangeyo niko bigomba kumukarangira nyine yishakishiramo ko ntafite kugira hari no kubwira ati mu mujyi se ko ari akavuyo wazaho hatuje hari no kwaza tuwazaho mu ntiba hatuje aha hari no kubwira ati boya nago mfite umwanya akavuga ati nese mi hari ikintu sari ikintu twabigenza nakundi ikintu twabigenza kugira ngo projet yihute so ni mande zombi biterwa n'amahitamo y'umuntu byatewe n'ikintu I mean ni mwubwoba dukura dufite kwerako biragoye nimba na tese yabivuze dukura approachment mu makampani zigiye atandukanye bitewe n'icyo dushaka ariko iyo ugiye ku approaching umuntu biragoye ni nka 65% okay iyo badagusabye guhura nabo behind doors nyuma y'amarira oya yego nuvuga ngo 65% biragoye ko mwa wakwa tese nawe remeranya na iyo mibare Ah oya nje hari ikintu nakomoje onda kubwira ukanya Blanda kibivuze neza ati kuko approachinga ni kimwe no kubyemera ni ikindi no kubyemera ni ikindi bibi ntuzi tujyana muri filosofi yo kubyemera buretse nkubwira yemi hari uburyo abantu tugomba kumenya ni kuvuga ngo uburyo witwayemo cyangwa se uburyo ugiyemo kwa guhura n'uwo muntu umeze ikari bugufate yemi tuvugisha ukuri ugiye kureba umukire uraje wambaye utuntu tugaragaza wenda you know nkako mbega Awari ichiko baje urumva oya sayiwabe so kamera ariko urumva nyine wambaye ibintu bishobora gutuma uteza ibibazo ukuru umugabo ya urumva hari nundi ushobora kuza akavuga ngenge muri business akazamba gasuti keza akeye ibitekerezo ari sawa urumva abantu babiri baratandukanye no kuba uwo mugabo ya emi biragoye kuba uwo mugabo yazana ikintu cyo kuvuga ngo uyu mukobwa akamujyana hanga mujyana hanga bitewe n'imitekerereze biragoye pe ndetse nemeranya nama uremeranya nawe bigisere biterwa n'uburyo watwara ntabwo uzabagabo batareta abakobwa muri ADPR bambara amajipo ageze hasi muri ADPR nyine ubwo nawe bafite imitekerereze wenda byongera ababona afite amahirwe menshi byongera amahirwe yiwe yo kubona ko yakubona vuba ariko I believe ko icyo waba wambaye cyose ugiye kureba umugabo bitewe n'uko atekereza bitewe n'imiterere yiwe yakwa approaching kujyana mu yindi sens okay kubyemewe utabyemewe tese nyine tese nawe wahuye nabyo cyane rega tese aso wahuye nabyo cyane oya ariko njye mba ndikuvuga ndikuvugira rubadanya muri njye imyidagaduro muri rusange n'ubundi niyo turi kuvugaho by'umwihariko ifite umwihariko w'uko umukobwa cyangwa se igitsina gore cyangwa undi muntu wese n'umuntu n'abagabo by the way wabigiyemo ahita aba popular ahita amenyekana bikorohereza ubwo nibiba biri ku mihanda bikorohereza aba umuntu wamwifuza cyangwa se wamugiraho ibitekerezo runaka guhita abigira kubera ko amubona kenshi iyo si challenge kuri ku mukoga waje muri creative industry muri rusange cyane nubwo muvuga ngo biba hose ariko ntago igipimo kiri hejuru nk'icyo hari indirimbo yasohotse ya muri the main harimo Marina harimo Mbanda harimo Joy Point I think n'amafoto ujye ubona undi mihanda ni muri the main ni ya the main avuga ati n'amafoto ujye ubona ndi mihanda mba nikara nakazi yego so hari ikintu kiri hanze rero cyo kudatandukanya hari ikintu kiri hanze ko cyo kudatandukanya ubuzima bwawe bwo kuri social media n'ubuzima bwawe bw'akazi n'ubuzima bwawe bwo mu rugo yego Blandura hanga mfite ubuzima bwo mu rugo kuri ama mukuna nzinaga ariko abantu bo hanze banze yego asko itonda buri n'undi nditonda I'm telling you this ukuntu abantu bo hanze bumva ko bazi umuntu naga ariko koko biba bimezwe kubera ko duhita mu byo kubereka zacuruza nimba nshaka kumbona gutya kubera ko ari diyo soko nshaka ndabikora nyine noneho umuntu agenda akishyiramo kakuzi nimba yabonye umukobwa runaka yaposte n'amafoto yambaye ubusa ahita yumva avuga ati ah uriya ni indaya cyangwa ni iki ariko wenda nibyo biri muri kumucururiza ariko bafite ubundi buzima biha uburenganzira rero abantu ubuzima tubamo bwo uburenganzira abantu bwo
bwo kujajinga bwo gukumva ko bagufiteho amahitamo kumukurikiza ijambo kuko bakuzi you get ukareba tese kwa kate sikore kumaze kubona ibiganiro biri kuri this and that ubwo nyine uzimitekereze ya tese ukumvuza ukuntu atekereza nyine kandi which is not good wenda wasanguriye ari uwo kuri this and that yego uri arano njye twaproaching bakaba disappointed cyangwa ukuntu bumvaga sari umuntu wako approaching akaba disappointed agasanga wowe wo kuri social media nawe wanyabira habaye mbibabwire rero uyu singe tesi mu byukuri nubwo biri hose nubwo wavuze uti hari uburyo abantu bakwiye kubyitwara ariko wabigarutseho mu myidagaduro n'ubundi umubarura cyari hasi kandi iki kiganiro n'ibindi bizaza icyo bigamije no gushakira hamwe igisubizo cy'uko byagenda umubaru ukaba munini ku impamvu ujya hasi nuko arababizamo bakabivamo nagura urutonde rw'abahanzikazi cyangwa abanyamuzi batandukanye bagenda bivamo umunsi ku wundi wanakurikirana rimwe na rimwe ugasanga ibibazo bifite aho bihuriye naho ngaho kubivamo ni igisubizo cyiza kuri ku muntu wahuye n'izongorane ntaga ari igisubizo cyiza kubera ko nakubwiye nk'urugendo rwanjye twe twakoreye ibitangana kuri Sana Radio watangira mu YouTube mu 2020 niko wawe uzumbwira 2021 ujya Sana Radio ujya kuri family mu mwaka aho hose nta mushahara uhari uwo mwaka wavuja kwisanga eh kwisanga none natangiye undi isango ni mu rugo watangiye nta mushahara nta mushahara so ikintu nshaka kukubwira ikintu cyose mu buzima nukijyamo ugacika intege menya ruko nyine ko nawe nyine sinzi tu uba wagiye mu kintu nyine atari ikintu cyawe nduvuga ngo iyo ukunda ikintu nta mpamvu yo kugiving up urakomeza ukarwana ukarwana kwa kundi urwana nyine n'Imana igenda ishyiraho kavuga uti kari akana kanje ntako katagize ikamfashe so mu buzima ya turetse no mu myidagado no mu buzima busanzwe buri kintu cyose iyo ugikunda ukirwanira ishyaka nago numva ko kuza uri umuhanzi kuza uri umunyamakuru wahura na challenge igatuma ubivamo kubera ko twese twatangiye tugenda n'amaguru dutangira tugenda rwose dutega amabisi ariko ubu ngubu byibuze ubuzima bugenda buhinduka gake gake nuko utaragenda ntagaricyo mvuze ariko nyine byibuze hari ukuntu itangazamakuru rya mbere nawe wakoreye ntabwo rimeze nk'iryuma ntabwo ari ibyungu ariko kandi kuba ugeze ahangaha ntabwo ntekereza yuko za challenge zigeze zivaho ntabwo zavuye n'ubu ziracyahari kandi ukacyabizibamo cyane nkazibamo rwose amahitamo yawe ntiyagoranye kumenya Brandi ikibazo ni kimwe abahura n'izi challenge bakagenda babivamo aba ari amahitamo meza kuri wowe nagara amahitamo meza ariko biragoye bisaba umuntu kuba bacitse intege ni bavuze ngo bibacitse intege bisaba umutima ukomeye kugira ngo bigume mu bintu bineme oya kubera ko nk'urugero cyane nari kugira ngo umuntu urabyuka aka kanya umuntu from nowhere utakuza arabyuka kwandikaho ikintu cyangwa agusebye for free benefits ze cyangwa kuri profits iwe rero bisaba umutima ukomeye bisaba gukomera nanone bisaba kuba ufite icyo ushaka kugeraho ku bintu byose iyo udafite impombero ntabwo nyine ntabwo kugira consistent ntabwo giving up vuba so I believe ko kuva mu bintu kubera ko uhuye na challenge ntabwo ari yo decision iwa nziza wagafasha ubwo aho biba bikomeye nibwo babigiye kurangira tesi hari umubyeyi uri kureba iki kiganiro uvuga utari kubundi ibyo bintu umwana wanjye amaze iminsi ashaka gukora amaze iminsi mbona yiririmbisha amaze iminsi ambwira ko yagiye gusaba akazi kuri radio cyangwa kuri televiziyo iyi ibyo bintu ko numva ari ibibazo n'ubundi yabivuyemo akaza tukareba ibindi bintu yakora kubera icyo ashaka kubya ugasanga ahise amubanira ku babyeyi rero ku babyeyi bafite abana b'abakobwa bafite impano mu myidagaduro niki wababwira icyo nababwira ni uko ibyo bintu byari ibya kera isi irimo iratera imbere turi mu isi ya tekinoloji turi mu isi y'ibintu nyine bishya turi mu isi y'impano reka gutyo ejo bundi hari proje nari ndimo usanga ubu ngubu umuhanzi kugira ngo akwamarize ashaka kuguca nka miliyoni hagati y'enye n'eshanu ku kwezi hari uwo mperutse kubona rwose ubu atari amafaranga menshi waciye eshanu aravuga ati mu mezi atatu kandi nabwo ntabwo ari byandi by'eshanu buri kwezi mu yampa imbumbe nsigare mbakorera nicyo kintu nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo wenda kera ntabwo byari
byari bigoye cyane ngira ngo muyoboke twigeze kubiganiraho yaje muri Sunday night kera ntago ayo masoko yabonekaga abashoramari ntago bari benshi so ariko ubu ngubu byibuze ubu ngubu rwose ahantu imyidagaduro ingeze cyangwa se uruganda rw'umuziki cyangwa se rwitangaza makuru cyangwa se rwa sinema bigeze mu isi iterambere kubera ko ubu ngubu umwana aravuka akaba umuhanzi akashinga YouTube channel igatangira kumwishyura igatangira kumwishyura so bitandukanye na wa muntu hari abantu benshi bafite PhD barangije bafite na degree ariko bicaye mu rugo batarabona akazi kandi ngo barize cyangwa bakora ariko batinjiza kimwe n'umuhanzi batinjiza kimwe n'umuhanzi umuhanzi aragenda muri arena agakora isaha imwe cyangwa se minota 40 bakaba bamuhereza miliyoni 1.5 n'amafaranga menshi so nukuvuga ngo rero ababyeyi bafite abana bafite impano niba bareke ahubwo ba supporting kuko iyi saha hantu tugeze n'isi y'iterambere n'isi y'impano birashoboka yuko uwo mwana uri murabuza ashobora kuba rihana mu Rwanda tugeze tubona Birashoboka cyane. Imana ikindi ufite umuhate ufite intego nk'uko brand yabivuze ufite intego mu buzima ikintu cyose wakigeraho ikintu cyose wakigeraho ku babyeyi n'ubundi niho ndibugarukaho zuvuga uti bisaba kugira umutima ukomeye kandi hari n'ibindi umuntu yakora kuki wakangurira umubyeyi kumvisha umwana we ko yakora entertainment yaba mu myidagaduro bigakunda n'ubundi ikintu cyonyine nabwira ababyeyi nuko uko imyaka igenda ishira niko generations zigenda zihinduka uko byari bimeze ku gihe cyabo ntabwo ari ku ngubu bimeze nuko abana bari kuvuka kuri iki gihe ntabwo ari ko bo bavutse bameze abana bavuka bafungutse mu mutwe yaravuka ari kuri afungutse mu mutwe abona ikibi n'icyiza biterwa n'uko umurezi niba urezi umwana bakamwereka inzira ya nyayo akamubwira ati rero umwana wanjye ntuzakora iki umwana ibyo ari byose yakuze yihitiramo yego n'umubuza kujya muri kiriya kintu ntahandi azagikora arimo ari amanyanga nagikore nabi akwihishamo yego abana tuzi basimbuka ibipangu baba batazi ko ari abastari ugasimbuka ibipangu bambaye ibintu birebire bagira bagahita bakuramo kanya gupapura ku mastage so akujya umwana wawe kuri icyo kintu ubyanga ubwo umusupporting uyobore ushobora kuba ufite na connection rega ushobora kuba ufite umubyeyi mugenzi wawe wabasha kumwishyura studio cyangwa wabasha ufite kampani runaka yakamamariza ubwo mufungura inzira umusupporting wimwereka ko ibintu ari kujyamo atari byiza hari ababyeyi ikintu bafite ngo ibintu uri kujyamo ntabwo ari byiza ngo harimo imbogamizi nyinshi ngo urabona ngo bazagufatirana ngo umwana w'umukobwa uzitwa indaya ngo umwana w'umuhungu ngo uzanywa amatabi uzajya mu kigare natajya no mu creative industry azabikora bitewe n'imimerere y'umuntu bitewe n'imiterere y'umuntu so kubwo ishintu cyane nabwira byo ni gusupporting abana babo mu byo byose bari gukora nimba umunywana ashaka kubwira ati nitwa Tesi rwose urabizi nkunda umuziki ibyinka binkuremo ere gushaka no kumugira inama ko mbwiti rero ni kibi ni kizu uzakitware mu gihe cyane ukaba umubyeyi nyine akakanye dufungutse kuba tuzi kiza ni kibi tuzi iki duhitamo umubyeyi nabona umwana we yakoze iki nazumva ko ari amahitamo yakoze amugana nukuri biragoye brand yawe zavuga ati bisaba umutima ukomeye bisaba umutima ukomeye ariko noneho wa mwana w'umukobwa noneho winjiye muri creative industry agahita agongana na bya bikuta arabikunze sometimes ubwo bushobozi bumwe nta bufite bwo kugira bimwe ko yikorera ubundi abaye afite ubushobozi banza byose yabyikorera kubera ko adafite ubwo bushobozi bwo kubikorera byose we approach inza akagongana na cya gikuta we yabyitwara mate yabigoye ariko nkanje nge nzajya nkora nitanga urugero nkanjye ahantu nakoraga byari bigoye yuko mbere yuko njya ku isango byari nyine ntago nta mafaranga nabonaga etike byari bigoye kuko nacikaga no mu rugo cyane mu rugo barankaniraga ntago babyumvaga cyane umvisha urugero rwonge so ariko akagenda nk'ugiye kuri butike agahita ajya kuri butike urumva gusa ikintu gihari ndakomeza kugigarukaho mu buzima iyo ushaka ikintu ufite umutima wo gushaka kiriya kintu nimvuga uti ngewe Tesi ndashaka cross country si imodoka ihenze cyane hakunjye mba numva nzayitunga ku myaka 35
So nuguma ngo wihereza igihe cyangwa se kuvuga iki kintu ko koko nkishaka ndakora iki kujya bigende gute. Kuko ndabyibuka njyewe nyine nakunze itangaza makuru mu bintu ntakekaga ko nanabijyamo. So na nkandikira abantu bose urumva itaragafata hari abakurya sine ufatirana ya ntago nge eh hari nabamufatirana eh nibyo n'ijirituje so ikintu nkubwira bose nuko nabikoze n'abataransubije ari ku muntu bita Emarito kwa nyine na urumva nahozeho I mean nakomeje bikora mbona Emarito aransubije amenyeza umwanya turaganira so aramfasha birangira noneho ari nawe umuntu mpaye connection zo kujya kwisango akakanya niho ndi so nuvuga ngo buri kintu cyose iyo ufite umutima ushaka uri wa mukobwa nyine kabisa uvuga uti ngenzirwanaho nimba igihugu cyacu cyaravuze iti rwose nkakire namwe rwose mwirwaneho wowe surinde ukuta ukutirwana eh kavuga uti ndu mugore ndu mukobwa ngoma kugera kuri iki nahura n'igikuta rero nahura na cyaje gikuta ntacika intege ucika intege wowe nimba tuvuge uyu munsi nimba ugiye uri murava kicukiro rya mu mugi bikagufatira Rwandex ushobora guca muri ya harya yakabunimbo izamuka igikondo eh cyangwa cy'igikondo cyagaca kaki eh zo sisigera mu mugi si so hari uburyo ako ntago mvuze zanzira zoroshye so na nukumenya ubwenge ukamenya n'ikintu ushaka byose birakunda umukobwa wabonye cyagikuta akavuga ati ko kingunze akaninyurira inzira za bugufi ubundi kwaba ari bugereyo na wa wundi wakotanye nawe akagera wundi we yanyuzeho byoroshye anagerayo ubundi bitandukanira ikintu cyonyine kiriho biragoye kuba wamenye umuntu wahita ukwicaza aho hantu ese uramutse ukoze inzira ubundi nabikugezeho dufite ingero nyinshi ushobora kubikora nabikugeza ugasigara ufite urwana n'umutima ubikoze akabikugezaho uri kwaba ubaye successful how do you know ko yabikugezaho igihe cyose uzaba ufite shuwe ebyiri utazi imbere nimbireka nta kibazo na kimwe ndi bugire ariko nimbikora se nabingezeho ikibazo gikomeye so umukobwa agomba gutekereza ko afite agaciro kurenza agaciro ke nabo kabarirwa muri hotel kabarirwa muri apartment nabo kabarirwa mu buriri agaciro ke ni mu mutwe we n'ubwenge bwe ni mbere afite ni purpose yiwe so mu gihe rero uzumva ko ufite agaciro kubera ko ufite mu mutwe ufite ushaka kugeraho uzarwana kugira ngo ikigereho ntabwo uzaca inzira z'ubusa kuko ushobora no kubikora niba I'm telling you ushobora kubikora niba bikugezeho aya byeho rero gute se umuntu rega kugeza rega nago bihira byo reka nkubwire oya wo numwaku uko taguhira nago bihira byo nago bihira bose reka nkubwire urugero sibyo uje mu mitangaza makuru urugero nkuhaye hari umuntu hari ifite ikiganiro uri head w'ikiganiro uri host arashaka umukobwa wakurana ariko mbere yo kuva kuri host hari head of department yego hari hari na nyiri kigo ukaca kuri nyiri kigo banza wumve ukakutana na CEO banza wumve nyine wewe uhure na CEO na nyiri kigo none wa muhostera ku approach inzira akubwiye ati nyeneye umukobwa kugira ngo dukorane urabanza ukora iki urabanza uze tubicishe hariya kandi mu byukuri nureba imbere none se umuhosi ni muryamana nuza head of department yabyemeye si wowe yabyemeye se nese urumva ari bukugeze he nyine niyo mpamvu ugomba kugira na choice nziza amahitamo meza mbese muri make urimo urabashishikariza kujya oya ntawe nashishikarije ndikwibaza mu gihe ikintu kimwe nimba wumva ko if you believe in yourself nimba wumva ko ari cyo wageraho urwanye fight senga imana izagufasha iriya nzira mubonete nta kintu kiriyo reka uzi ikintu abantu nzira isiga umutima wawe I don't sinzi usanjya nganira turaganira reka iranzira abenshi n'ababikoze iyo bakuganiriza bakugira inama y'uko utabikora akubwira ati rero reka nkubwira kujya uzagira umutima nta muhoro gucira urubanza uzace inzira zikwiye kuko nimba wumva wabigeraho uzi kuba ujye wicara ahantu ukakubwira ati buriya se buriya nyine byararangiye kugira ngo agere hariya ntacyo yakigeza atabanje gukora ibingibi uzi ikindi kintu kindi nanone emi nuvuga ikintu abantu batazi cyangwa se abakobwa nanjye nishyiremo ni uko ikintu tutaramenya buriya abakobwa tumeze nk'isabune urabona isabune uryo uyengamo niko abakobwa tumeze so iyo umaze kumenya icyo kintu rero ntago wajya muri iyo nzira ahubwo ukora ukwawe ku giti ukavuga uti reka mbikore tu aho uzi kurya amafaranga wakoreye biraryoha uzi kuvuga ngo aya mafaranga nayavunikiye biraryoha ndibuka amafaranga yambere nafashe ku isango
Nega mubwire ukuntu biryo. Araryoha. Aramwe ngakutekize ingahe. Ya tari kinyine. Atazaje umpamaga. Agaseko gahita kaza gurutse utumwenyura. Urangwa kwa araryoha cyane. Niyo wayafatuka tuya transferinga ku yindi konti nyine kubera izindi ntuzi ubufite expenses ubufite. Ariko ari amafaranga rwose wakoreye araryo azi ko nyine yawe yavunikiye ya. Uzi ko araya. Okay. Turi kugana ku musozo mwakoze cyane ku bitekerezo byanyu ntekereza ko ari umwana w'umukobwa bifashije cyangwa se nanone hari umubyeyi bikanguye ariko nanone ni bihari tuba tuganira. Kubera ko aba ni bamwe mu babibamo tesi yakubwiye ko byamaye brand yakubwiye ko byabaye nta utabinyuramo niko benshi bavuga abatabinyuramo ubwo Imana ikomeze bafashe ndashaka gusoreza ku iki gice kigaruka kuri burumwe muri mwe tesi harya wahoza umbwira watangiye 2020 itangaza amakuru yego 2020 uti kuri YouTube nyine okay ni nka hariho kuko ngende umuntu uri shapu rimwe na rimwe mwana aruvuye n'iki n'iki oya niga niga gahana perugonga ese wizi kigali hari ana address reka no munyeshi so urumva ikintu ndashaka kuvuga ngiye mu rugo ni kabari nko nabikubwiye cyane kubizi ariko inda hana banaga muri famiye ariko mu oncle wanje hana indi narangije barakaniraga kwa so ariko ntago nange ariko ndiwe nagukane nago yakunze kubina cyane so rero ku ndebeye inyuma nge nakuze numva ko nimba mu ndangije kwiga nange ngomba kwikorera nyine nkajya amafaranga yanjye so nirangiza angije 2019 secondaire yego 2019 so hanyuma rero ntangira noneho kuzajya mvuga ngo ntago nakwicara mu rugo ndabyibuka covid kuko covid yititangira yahise tezamo so ariko mbere yaho ndangije nko mu kwezi kwa 12 twebwe ntago byari byakaje bya bindi byo guhindura ibihe nkajya njya ahantu nkaka kazi nkavuga ngo mfitanye gahunda na manager kandi nayi hari so rimwe nza kuza kuba ndi hano mu mujyi najyanaga n'umushuti wanjye duhura n'umuntu twiganya pred atubwira ariko reka mbabwire hari ikintu nzi mwakora ibi bintu byo gushaka akazi mukabireka turagenda atuzana hano igihe cyakoreraga hari umuntu wari ufite YouTube ukorayo sasa aratubwira uti rero mwebwe mwaza gukora kuri YouTube ariko byazakunda bizi YouTube bisaba guhozaho twazajya tuba amafaranga umushuti wanjye rero rwose yari umutesi cyane ati ngeze ntago nayibasha okay sasa nkomeza mvugana n'uwo muntu arambwira turi ko rero wabikora noneho hari abantu dufite bara bo kujya gukoresha interview ni company ya Twice mu noneho ukabakoresha tukwandikira ibibazo arambwira ndabwaze se ni kwa kangahe arambwira ati noneho ibibazo nge kubikohereza urarubyiga iki gihe uzaze tubikore eme nagiye kumusekite wacu twara ijoro ryose mboroka ibyo bibazo so mu gitondo ndagenda ndakora ariko nyine kibaje nago byaciye kuri YouTube ntibyasohoye sorry nema mvunyine kubwira ngo naho natangiye nyine ni rwo rugendo ku uyikoraho YouTube ntago ariko ngo nayikoze urumva ntago byaciye none uwo muntu turaburana tuza kuburana mu rugo urumva ntago babyumvaga kandi nabikoraga noneho nanihisha so rero umunsi umwe nza guhamagara seti wo muri Zubi ndamubwiye ko no akabarore ndamubwiye ko mwana yiwacu konzi karakora nta kuntu wagenza ako kantu karakora aza kumbwira uti rero ya hari umunyamakuru ufite ikiganiro ku gitangazamakuru kimwe nari buvuge arambwiye uti ngiye wenge kugira nimero ze none umuvugishe muzahure yagufasha njayo ariko yarafite na movie akisha kuri icyo kitangazamakuru habaga hari abantu benshi naga ari nyenge nyawe ruriho amasara kura mbona wa muntu ntaje akambwira uti tegereza byibuze bigere nka saa moya ndambwa asunika amasara wa muntu saa moya njyewe ntaha iwacu ndambwa ubwo ngubwo ntaha umunsi ubwo reka tuzabona nejo sabihinduye ejo njyayo nza guhurira yo n'undi mu type arambwira uti rero wa mukobwa wundi bite byawe ndambwa ni byiza ese uyu muntu muraziranye ndambwa turaziranye ariko n'umuntu wamuje nawe gutya arambwira rero uyu muntu nta kintu na kimwe ashobora kukugezaho bidaciye muri ubu buryo utamupangiye kuri gahunda nyine mutaryamanye kwa nta kintu na kimwe ashobora kukugezaho icyiza reka nkurangire radiyo ya gospel nyine ariyo sana genda ukorere yuko stage wendaho nta kibazo kuko urumva nta kibazo ariko uyu nguyu rwose ndakumenyesha yuko niyo byagenda gute ntabwo azigeza oya
naba bose ubona kinisha muri filimi ariko yaratarabikubwira ariko nyine hari uburyo warabibonaga narabibonaga ariko kubera ko nari umwana cyane nyine ntaramena n'ibintu byo hanze ngo bimeze gutya warabimenyaga cyane urumva birangira nyine urumva Imana yampuje niwo muntu niyo yandokoye ndagenda njya kuri Sana Radio ujya muri radio y'abakozi b'Imana burarokotse kwari urugendo Sana Radio ntiwamarayo igihe ujya kuri Family TV uva kuri Family TV wisanga ku Isango Star utangiye gukorera umushahara noneho ntangiye gukorera umushahara urumva rero ntabwo byoroshye urugendo rwa mbere rwa kabiri nawe nuko inzira y'umusaraba yego ariko njye natangiye ibintu by'itangazamakuru niga yego wiga secondaire okay niga software development so numvaga nshaka kwiga multimedia ngenda gukora stage muri RBA niho naje kubikundira cyane cyane kubera ko nari ndi guharirya ne '19 yego nari ndi muri nuza muri community y'abanyamakuru cyane mbona lucky mbona uyumbona uyu ndabikunda cyane nyuma yo kubikunda Vibin yahise ishaka umuntuza umusimbura Rubina amaze kujya hanze yego bagiye kwigarura bahita bagufata we ntabwo bahise bamfata baravuze twa applying anjye na muri interview ndatsinda nazi from nowhere nazi ukuntu bigenze ubwo ariko aho ngaho ndasimbutse nahise njya mbere ubundi gato nabanje kujya kuri YouTube yego ni umutipe witwa Ale Liberte yari afite YouTube channel yitwa Wakanda then arambwira ati blandi none se waje tukajya gushaka amafaranga ko YouTube igira amafaranga ariko ubu nayo uzajya unitegera bisanganye nambwira amambwira ati man rero uramitike ngende gushaka amafaranga ngo nyine bizakunda turagenda interview ya mbere nakoze nayikoranye na Syntex byari biraho biteye ubwoba kabisa hanyuma mvuye muri Vibin nibwo nahise njya muri kuri TV One mu kiganiro cyiswe The Close Up cyari cyiza pe yari spotlight imeze neza cyane nyuma yo kuva kuri TV One rero ubwo nahise nsanga Moses yagikorara ku izuba Moses wo kuri RBA yego ese yavuga ati se blandi gutya na gutya umukobwa yego mitanyenda ku izuba ubwo amafaranga ngo yari yatangiye kuzamo arumva atangiye kuva TV One njya ku izuba biragoye yego ko nyine yari makeri kwaboneka yego TV ku izuba rero haramurika neza mpita njya mu nzozi zanjye inzozi zawe kuri TV 10 wowe ndumva utarigeze uhura n'umuntu ukubwira ngo umurebe mu rugo nke ibyo ni nabisimbutse oya tubwire byagenze gute ubitubwire kandi ari cyo kitwica ngaho nyumvira simbutse inkuru rega brandi bishobora gufasha n'undi ikintu niga nicyo kintu twahere tuvuga kuva kuri nuza kuva bwa mbere tuvuga kugeza ubu ryari byabaye ikintu kibaho hari n'umuntu ubikwinjizamo akavuga ati ariko uyu ntabwo nabasha kubimubwira aka kanya ariko reka dukorane ikiganiro muri za shooting mukora muri za behind those movie kuri seti akaguhamagara akubwira ati ngwino ndebe mu rugo ukibaza senze murebe mu rugo kazi ko karangiye tugeze umwanya wo kuruhuka nze murebe mu rugo kugira ngo bigende gute ngo ngwino tuganire come on turaganira kukize so bisaba rero kuba wise bisaba gufunguka mu mutwe nawe umwanya n'umukobwa wumve ati umuntu nimba ugiye kumira mu rugo ugiye gukora iki ko akazi karangirira muri office ko akazi karangirira kuri seti nimba ari ukina filime akazi karangirira muri workpress yego mu rugo ugiye gukora iki mu rugo ari kuguhamagara gukora iki so bisaba gufunguka mu mutwe w'umwana w'umukobwa ukaba wise ukavuga ati nimba umuntu twahuriye muri public bikarangira ntihagire ikintu bimbwira icyo agiye kumbwira turi mu rugo ni ikihe so uyu byanze se ntibyakugizeho ingaruka ku kazi ubwo turi aho ngaho none se ko byangizeho ingaruka ku kazi ubu ngubu ndi he oye icyo gihe nyine byakugizeho ingaruka akazi nyine yarakabuze warakabuze muri ako kanya cyane narakabuze navuga cyane n'ejo bundi narakabuze da nabyo se the same thing ase kuseka ariko biba wenda ntuvuge media house ivuba aha cyane byagenze yego ko cyane urabona noneho ikintu kiba kigoye mbere yo kujya kuri TV 10 mbere ho gato hari ahandi hantu wagiye gusaka akazi ikintu kibabaza ntabwo nagashatse ikintu kibabaza ni uko umuntu aza no kukwiyaporocingira akavuga ati nabonye ubushobozi bwawe none se nimba urabonye ubushobozi bwanjye ubundi ushaka kumenya n'ubuhe wagumanye ubwonko bwawe yarakubwiye ati nabonye ubushobozi bwawe nabonye rwose uzi gukora nabonye maze iminsi ndeba ibiganiro byawe uri umuhanga akavuga ati urakuze cyane birumviye ni compliment abamaye ndagushaka kuzakorera kino kinyamakuru cyanjye nkoraho nta kibazo nzagusanga kuri ofisi ryari se ndakuzaza wamara kuhagera mu kaganiro muri kuganira wataha none se ngo ntuye kicukiro
nimba utacyukire byende gute washukandeba tukazaganira none no kuri proje uburyo ugiye gutangira gukora come on naje kuri office turabiganira birarangira nze cyukikire kugira tuganire iki se cyane ashaka no kwigisha Vegas ashaka no gutangira kukwigisha utuntu tumwe na tumwe kandi ashaka no kwigisha Vegas ukora interview uburyo witwara ariko ikintu cyonyine kiriho hari icyo gihe warabyanze wanze kujyayo narabyanze akazura kabo birangira gute Biranjye kugira ati nawe ubwo ntuzagaruka kuri kubyanga kwanjye none no byamamirwe kubona karenzeho kwerako aho nashakaga hari hase yahondi icyo gihe ubyanze yese kugira ati ubwo nyine niba utaje mu rugo no kuri office ntuzagaruke ngo yese ambira oh rero urabona biragoye biragoye gute hari ukuntu nari kubyihutisha ariko biragoye so nyine abantu bakuramo turi urugero rwiza rwo kubona uko bishoboka kugera ku cyo ushaka kugera kubera ko warihanganye kandi birakunda narihanganye birakunda kandi kwihangana bitera kunesha kandi guca mu bikomeye ibyo bikugira umuntu ukomeye ninamamu nashatse ko ari mwe tuganira kwa Imana irabikoze nsanze buri wese yarahuye n'iyo experience ntago wigeze ubivamo nyuma y'ibyo byose warakomeje nyuma y'ibyo byose ntago wigeze ntago yakwimye akazi ngo uhite uguma mu rugo uvuge ngo birarangiye umunsi urahandi heza hari byinshi none hari eh oya kavuga kamwe dusoza kuko ndashaka tujya kuri dizen dati ise umunota nk'ibiri umundi tugasoza ubwire ayisa nyibutsa byari muri covid kabisa nyine ya masaha hari amasaha bari barashyizeho ya kafyu umwe nawe nk'ibyo ngibyo nawe yari mu nyamakuru akoreye ikinyamakuru kimwe ako cyo kuza kambabwiza ukuri gusa ari kwicyo ushaka wakigeraho so none haza ko nyine turamwa approaching ngane umushiti wanje tumubwire rero twe twakora gutya na gutya nakoreye aha nana nta kuntu se mwaduha kuko yari afite ubushobozi bwo kuri icyo kinyamakuru buryo nyine ashobora ko yari munini oya ntago yari CEO ariko nyine yari afite uburyo yari umuntu wavuga ari kijyana ubwo twagiye turi nani njyewe n'umuhungu umwe Josh Joshua kuri asigaye akora kuri 155 AM yakoze kuri teniriko tugenda turi babiri noneho aratubwira uti nari mwe mumereze numero kuko Joshua yari asanzwe afite numero ye wowe na Tesi namereze numero ye ubwo turaza kuvugana nzabasubiza numero yanjye mu gitondo aranyandikira ati se urabona umuhungu biragoye kandi wenda umukobwa we hari ukuntu twamuzana bikagenda gutya ahubwo se ubone urahari ryari tubonane cyangwa ibintu tubihuze neza nka rero ubu ngubu narindi muri izi gahunda ariko nge ndabura nk'isaha imwe twahura tukabivugana ntabwo noneho nge ndanaha hansange ndagenda hari ahantu rwose muri resitora runaka ari kumwe n'abandi bantu reka mare kuvugana n'aba noneho nze nawe tuvugane sibarangije situje harambwe tuya nari biteka tujye mu modoka wihumura ntara akantu ngiye gufata mu rugo ntago tubibutinde noneho ntari biturajya tubivugana ibintu nk'ibyo ujyamo ujyamo pe njyamo urumva atari yemeye ajyamo ehe ugiye turagiye ati humura rwose mbana na Grandfrère nta kibazo turagenda muri saru rwose hari nabantu benshi cyo gihe kiganiro cye yarari codingaga bakicara kireyo nanjye rwose aranzahije wagezeyo si tugane ndaba nase ko tutavugana kandi amasari maragenda kandi ubizi ko haba kafyu bimeze bite ati we humura mfite passe Samwe iryo mfite passe ndakose. Mfite passe reka abantu babanze bagende tubiganire neza. Wewe humura n'ugira ikibazo. Samaze kubisema. Kafiyu birabaye. Sambiri zikubisema. Ukicaye. Samwe n'igice. Ndambwa nese biragenda gute? Ngo yo ngoke none ndumva udashaka kunyumva nta kibazo vaye tugende. Udashakaze. Kandi amasaha haburaga eh ndumva udashakaze vaye tugende. Haburaga amasaha makeya. Byukuri nabonaga ko nyine utahabishaka kukugura. Oya. Nta kintu ari buze kumfasha mu byukuri. Eh waramaze kwiheba. Eh namaze kwiheba. Umuntu twatangiye sanga saa 11 aracyambwira amasaha yo gufunga atangiye kugera. Ndambwa baratugende. Ndabyibuka twagurutse iwabo saa 5:55 kandi kugufunga ari saa 2. Tugera haboro nyine ahita ambwira uti na passe mfite kandi hano hano akuntu turi buhace nananyweye. Ubwo ndi wari wambwiye ko ufite passe. Hanyuma urumva ndi bugenze gute ndabwira mu rugo gute. Urugo ubwo bahangayitse barimo kumpamagara uri he bite. Nyine ubwo mbwira mu rugo ndabwira ukuntu byagenze gutya na gutya na gutya na gutya uwo mungambwira rero nta kuntu byagenze tugomba gusubira mu rugo karara yarakurara ariko ubwo nabwiye mu rugo wari wababwiye deje nyine ubwo ndabwira ikibazo kimbayeho kimeze gutya kandi ntago mbizi uburyo ndi bugere hari n'ahantu kure hari kure kabisa cyakoza mane
noneho ndangije tudusubirayo eh usubirayo none se nakubigenza gute emi brandi wamubishye nari kubigenza gute se nta kuntu ari kubona ugenda nta jewe rero datumana narira kuri kaba waje kurara se oya buretse se byiborere ndambwe rero njewe ntari bingenda guma hano mpaka kabisa amasaha bafunguye mu gitondo njya hanze ahubwo turi kuri hari ko hari icyumba ntari bi wajyamo ndambwe aya ntari bi bro wajya kujyama nicara hanze imibu yarandiye imibu yarandiye igeza mu gitondo wicaye hanze nticara hanze kandi wabyite hanze si yupfa kujya munzu gukora iki nare Rigara abahungu ahita ajya muri coach akajya mu ntebe akaguhereza icyumba karyama. Uburara hanze. Ibindi ndabikubwira. Mu gitondo. Usi kintu nabwira abantu. Mu gitondo urasohoka ufata moto. Nateze moto ndirukanga. Wamusezeho se? Nsezera kuri nde. Uyu munsi n'ubundi uramusezera. Ntunjya mureba nka kure. Usi ugira ngo uziyageze kuki? Hari hesesha? Nacyo. Ntawo. Ntahari ni ingero nyinshi ngira ngo tuzagira igihe cyo kuganira n'abakobwa benshi aba ni bamwe mu twaganiriye hanyuma rero dusoreze kuri this and that ni ikiganiro mwazanye kiri kuri platform ya YouTube ni igitekerezo cyaturutse reka mpite nkomerezaho kugira ngo amarira manze nyacubye yanamarira this and that ni company reka mbivuge muri ubu buryo ni yawe na brandi harimo na chance hirwa harimo ya harimo uburyo bwinshi so naga twabanjije kuri podcast dufitemo naba MC buriya brandi numwe MC mwiza nuko atarabikora ngo abantu babimone ubu ngubu none naga rindi uzajya ukora gusa zanjyana naho na brandi aba abantu badukurikira abategura ba bubu mfate neza mbarangi ninjye wakurangiye cyambe nyine fata neza turangira tujye gusa nyine nanjye gahunda ushobora kurara hanze wuze ni dufite projet nini that ni podcast twatangiye abantu badukurikirana mujye kuri YouTube ganiro ni nakanakariya nyine tuvuga ku buzima busanzwe ibintu byinshi bigiye bitandukanye dufasha abakobwa mu myumvire nyine nk'iyo n'abasore muri rusange. Okay. Brandi wabonye abantu barabakiriye gute kuri platform yanyu cyase kuri this and that? It's a good thing kuba dutangiye ubwo abantu bagahita batwumva ni ikintu cyiza cyane bari kudusupporting. Tunabashimiye. Bakomereza aho ngaho turabashimiye cyane pe kandi tubizeza ko kimwe ni igikorwa kino ni kimwe mu bikorwa tubafitiye kuko hari ibindi byinshi byiza kandi biri imbere. Wow. So guys mwakoze cyane kubana natwe aba bakobwa barakoze cyane kutuganiza igihe kinini kingana gutya. Wowe cyo ngusaba ni kimwe genda ukore subscribe kuri this and that ni YouTube channel yabo ni wo bashyirika ibiganiro byabo. Ariko ntibikubuza no kugaruka ukore subscribe kuri igihe culture hanyuma uduye n'ibitekerezo uyu munsi ya RTC na Brandi ntago mpamvu ntabasezeye nuko ntago dusoje ikiganiro ahubwo turasubitse next time muzagaruka twongere tuganire dufite byinshi byo kuganira kuko bifite aho byubaka industry muri rusange cyangwa imyidagaduro muri rusange tesi wakoze cyane wakoze cyane emi ake Brandi wakoze cyane emi